baze gukoma amashini impundu zumvikane impundu nyinshi cyane urakoze cyane murakoze cyane inshuti z'umuryango impano nziza Patrick yateguriwe n'umunsi udasanzwe ha bagira mukoreho maze abari hirya no hino bavuge ko mu bihabye mwongera amashimwe kabyaramwe inshuti z'umuryango wacu murakoze cyane foto nziza umukunzi we nanone nayo ni impano y'ikirenga idasanzwe uyizanye ibyo dukora tubikore twihuta bagira ngo iPhone fatira Patrick akaboko